Haleluya, Yesu nashimwe, inshuti zanjye, inshuti bene data bakundwa, ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka muri Zaburi 29 umurongo wa mbere, riratubwira ngo mwaturirane Uwiteka, mwaturire Uwiteka mwa bana b'Imana mwe, mwaturire Uwiteka kuko afite icyubahiro n'imbaraga, mwaturire Uwiteka kuko izina rye rifite icyubahiro. Haleluya, musenge Uwiteka mwambaye ibyera. Haleluya, Yesu nashimwe. Inshuti z'umusaraba, ijambo ry'Imana riratubwira ngo nitwaturire Uwiteka. Haleluya, mwa bana b'Imana mwe. Haleluya. Ni kenshi cyane rero ushobora kuba wowe ngiye kubwira ibi, waba ufite igikomere, waraturiye mwene so ntakubikire ibanga, ariko reka nkubwire ingaruka zigendagenda ku bantu nk'abo baturira bene se ibyaha, barangiza kubaturira ibyaha bakagenda babivuga, babibwira abandi, abari bahari n'abatari bahari, ngo runaka yihanye iki, runaka yihanye iki. Reka nkubwire ingaruka zikunze kuba ku bantu nk'abo. Mwene abo ngabo bagirwaho n'umuvumo ukomeye cyane ndetse n'urubanza rukomeye cyane, kuko mwene se yamaze kuruka ibyaha bye, yabirutse, ibyamubuzaga amahoro yaruhutse mu mutima we, ariko wowe wabyikoreye. Kubera iki? Wowe yakwizeye, arakwiringira, akubitse ibanga rikomeye, ariko kuruka ibyaha bye, ariko ntiwamubereye imfura, wagiye ubivuga. Reka nkubwire, kwikorera ibibembe by'abandi ni iki? Ni igihe wikoreye mwene so, ukagenda ukamutaranga, ukagenda ukavuga ati runaka ibi n'ibi n'ibi ibi n'ibi. Reka nkubwire, nyamara urimo urishakira ibintu bikomeye wowe utabizi. Nimba uri gutangaza amakuru ya mwene so uko ameze, karakenye, kabayeho uku, bimeze uku, reka nkubwire, bya bindi byose byari bimuriho urimo urabimuruhura, nibiza kukugarukira biraza byikubye kenshi ku byamugendagaho. Urashiduka wakuruye karande za utaruzi mu muryango wawe, urashiduka wakuruye ibibembe utaruzi mu muryango wawe. Kubera iki? Wananiwe kwita ku iherezo ryawe, wananiwe kwita ku birebana n'urugo rwawe, urangije ujya no kuzana indi misaraba y'abandi urayikorera. Ni ukuvuga ngo wa wundi wafashe igihe cyo kwitaho, wa wundi wafashe igihe cyo gutekerezaho no kumuvuga amagambo menshi, reka nkubwire, bya bibembe bye byose, bwa bukene bwe, ya mashuri yigaga y'ibigeragezo, uri buyige, urayakubita ku yawe uyige. Ukabona umuntu arahora asenga, arasenga, arasenga, akagererwa abwira Imana yitotombera ngo Mana kuki ntasubizwa, nyamara yikoreye ibyo atari akwiye kwikorera. Ese mwene da, urimo urajya kwikorera imizigo ya bene so, iyawe yo wayituye? Nimba utaratura iyawe, kuki urimo gushaka kwikorera indi mizigo n'iyawe utarayitura? Ni ukubera iki? Sigaho, sigaho. Urimo uramuvuga wari gutabarwa, urimo uramuvuga bya bibembe bya bindi byose byamugendagaho aratabarwa, wowe usigare mu bibazo. Kuki? Ita ku iherezo ryawe, igihe kitagushirana urimo wita ku by'abandi, utarimo wita ku iherezo ryawe. Igihe cyo kwita ku iherezo ryawe kirageze. Igihe cyo kwita ku iherezo ryawe ni iki? Mwene data uri kunyumva, ita ku iherezo ryawe. Wijya kwikorera imizigo ya mwene so utabanjije kwikorera iyawe. Wijya gutaramira mwene so utabanje nawe ubwawe kubanza kwisuzuma. Banza wisuzume, ariko ubundi. Ese wowe uri kuvuga urakijijwe? Ese ntabyo ukora? Kubera icyo uri kurenga ku byo ukora, ukajya kwica imanza, ukajya no kwikorera imizigo ya mwene se, ukajya no kureba ibitakureba, ni ukubera iki? Sigaho, shaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa. Igihe cyawe cyo kumushaka ni iki? Va ku mizigo ya bene so wikoreye igihe kirekire, va ku bitakureba wari watayeho igihe kirekire, rwana n'ibyawe, ita ku iherezo ryawe, witwita ku bya bene so. No, buri wese azibarizwa ibye. Nimba mwene se akora ibibi, wibitindaho, kuko igihe kizagera. Nta buri mwana, reka nkubwire, umwana azabazwa ibyo yakoze, umubyeyi azabazwa ibyo yakoze. Ntabwo umubyeyi azabazwa amakosa y'umwana we, nta nubwo umwana azabazwa amakosa y'umubyeyi we. Buri wese azabazwa ibye. Ita ku iherezo ryawe rero. Haleluya. Yesu nashimwe. Rero mbandangije mbabwira ngo buri wese yite ku iherezo rye, kuko tutazi umunsi n'isaha. Hari igihe uko akundi uba uri kujya kwita ku by'abandi, uri gupfundikira iby'abandi, wasize ibyawe birangaye. Ese Yesu ahisaza wabigenza ute? Waratinze ku by'abandi, ntutinde ku iherezo ryawe. Tinda ku iherezo ryawe. Yesu aragukunda, arabakunda cyane. Shalom, shalom. Mugire amahoro n'ibyishimo.